Twongeye kubaha ikaze bakunzi ba channel yacu Update Trends. Noneho mu karere ka Rutsiro umusore ariyawe kubera Aviator. Nyaboneka izi betting zigiye kubatumaraho, betting ziranze bose zirabatwaye. Undi musore ariyahuye, umusore w'imyaka 24 Tugirimana Marite wakoreraga ubucuruzi mu karere ka Rutsiro yasanzwe amanitse mu mugozi muri butiki ye yapfuye. Akeka ko yiyahuye kubera amadeni menshi yari afitiye abaturage. Kubera gukunda imikino y'amahirwe izwi nka betting, akaribwa inshuro nyinshi zigiye zitandukanye, namwe murabizi umuzungu hano hanze ameze nabi. Nagusaba kugira ngo ukande aho hasi handitse ngo subscribe kugira ngo mukomereze iby'iyi nkuru, wumve amabara yaje kuba yabera mu karere ka Rutsiro. Ibi byabereye mu murenge wa Mukura, akagari ka Kagano, umudugudu wa Kibavu, mu isantere y'ubucuruzi ya Gakuta, mu ijoro rya tariki 22 Ukwakira 2025. Ubundi nyuma y'uko hatangiye kumvikana iyi nkuru, nibwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukura Ndayambaje Emmanuel mu kiganiro yagiranye ni igihe.com yahamije aya makuru. Yaje kuba yavuga yuko ubundi uyu musore byagenze bite, nyine yari kubasobanurira ukuntu byaba byagenze kugira ngo uyu musore abe yasangwa muri botike yimanitse mu mugozi. Yababwiye yuko nyuma yo gusanga amanitse mu mugozi, abaturage bavuze ko wasanga yawe bitewe n'amadeni yari abafitiye, kuko yakundaga kubaka amafaranga akayagera mu mikino y'amahirwe izi nka betting. Kandi noneho byongeye uwo musore yari umunyamahirwe makeya cyane rwose, kuko byari byaramaze kugenda bimenyekana ko inshuro yaribwaga zari zo nyinshi kurusha izo yaryaga. Yaboneyeho nanone gusaba abaturage kudaheranwa n'ibibazo bafite ngo bigere n'ubwo biyahura cyangwa se biyambura ubuzima. Abibutsa ko bakwiriye kujya begera ubuyobozi bakabafasha mu bibazo bagiye bafite, bakareba ko byakemuka bitarinze bigeraho bafata imyanzuro yo kugenda biyahura. Tugirimana Marite avuka ubundi mu karere ka Rutsiro, yari umwimukira, bigaragara ko yari umusore nk'abandi bose wari wagiye gushaka imibereho mu karere ka Rutsiro, ariko ubundi kavukiye ni mu karere ka Karongi mu murenge wa Rugabano, akagari ni Mukimba, aho ni mu mudugudu wa Kamonyi. Umurambo we rero nyuma y'uko iyawe kubera Aviator akadege, ku batabizi ushobora kuba ndi gukoresha izina Aviator nimwumsobanukirwa icyo ari cyo, ubundi ni ubwoko bwa betting buba buri mu ishusho y'akadege. Wowe ushyiraho amafaranga ukemeza indege igatangira ikaguruka. Ubwo rero uko igenda iguruka niko ibikubite bigenda bizamuka, ariko iyo ugize amahirwe makeya cyangwa se mu mahirwe make cyane ko abenshi bakunze guhura n'ayo mahirwe makeya, aho kadege kaza kugwa. Ntabwo twari twamenya ikigwisha ku kadege kuko twese tubona kagwa, ariko uyu musore we kamusize muri pozisiyo mbi kuko kamusize mu mugozi. Umurambo wa nyakwigendera wajyanwe mu bitaro bya Murunda gukorerwa isuzuma mbere y'uko ushyingurwa. Mboneraho no gutanga inama ku bajene b'iki gihe, nyaboneka iyi Aviator irabamara mu gihe badakomeza gushyiramo ubushishozi. Mu gihe ubona utari wagira amahirwe yo kuyifatisha, ushatse waba uyiretse, waba uyishyize ku ruhande, kubera ko uyu muzungu yaje nta mpuhwe afite, ari gushaka minerivare z'abana yarakaye, nta mpuhwe adufitiye. Nyaboneka abajene bagenzi banjye nabagira inama y'uko iyi mikino twaba tuyiretse, ahubwo tugakora amaboko mu mufuka tugakora, kubera ko nibyo byiza kuruta gushaka amafaranga asa nk'aho yaba ari ay'ubuntu, kuko murabona mugenzi wacu abigendeyemo kubera kuba addicted nabyo. Ndibutsa yuko ibintu bya betting biri addictive. Wenda kuba atari gusobanukirwa, kuvuga ngo biri addictive nuko bikoroniza umuntu nyine, birema ikintu mu mutwe gituma yumva ko ahora abishaka cyane. Nyine ni ibintu biba bigoye kubireka mu gihe wateye intambwe yo kubitangira. Ubwo rero nabashishikariza kuba ibi bintu mwabigabanyiriza umurego, kubera ko ubu ngubu uyu nuko ariwe twumvise, ariko nyamara hari abandi benshi bigenda biteza ibibazo bigiye bitandukanye, nuko batajya berura ngo babivuge, ariko betting ni mbi. Betting ni mbi, iteza depression, itera stress. Betting ishwanisha imiryango, abagabo benshi bagenda basenya ingo zabo bitewe na betting. Urubyiruko rwo rumaze kwangirika kubera ko betting baba bumva ko aribo barakura amafaranga menshi, nyamara bashoye makeya. Ubwo naboneyeho no kuba inama bagenzi banjye rwose, betting niyo nzira mbi ya mbere umuntu aba ahisemo muri ubu buzima. Nkomeza no kubashishikariza ngo nimba. Ujya ukunda kumva video zacu ariko ukaba utarakora subscribe, wakora subscribe kugira ngo tujye tugomeza kugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye kandi ku gihe. Nabashimira ku bamaze gukora subscribe. Naho ubutaha, ciao ciao.